Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika nitwa Uwineza Valence nkaba ndi bufashe mu kuyobora gahunda y'uyu munsi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika bayobozi mwese muterane hano hagiye kubera umuhango wo kwakira indahiro z'abayobozi bashya bashyizweho. Nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu ngingo yaryo y'118 ivuga irahira ry'abagize guverinoma, nyakubahwa Perezida wa Repubulika mugiye kwakira indahiro za Retired General Kabarebe James, umunyamabanga wa leta ushinzwe ubutwererane bw'akarere muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, na Bwana Gatare Francis, umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere RDB, akaba n'umwe mu bagize guverinoma. Harabanza Retired General Kabarebe James, umunyamabanga wa leta ushinzwe ubutwererane bw'akarere muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, aregera imbere afate ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso azamuka ku buryo avuge indahiro. Jyewe Retired General Kabarebe James, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, n'intatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko, Imana ibimfashemo. Harakurikira Bwana Gatare Francis, umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere RDB, akaba n'umwe mu bagize guverinoma, aregera imbere afate ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso azamuka ku buryo avuge indahiro. Jyewe Gatare Francis, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira umwe bw'abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, n'intatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko, Imana ibimfashemo. Murakoze. Twagira ngo dusabe abayobozi bamaze kurahira gushyira umukono ku ndahiro. Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika mu kibaro cyanyu tukabasaba ko mwageza ku bari hano ndetse n'abakurikiye umuhango hirya no hino ijambo mwaduteguriye uyu munsi. Murakoze.
Abanyacyubahiro inzego nkuru bayobora inzego nkuru z'igihugu cyacu bandi abanyacyubahiro muri hano minisitiri abadepite abayobozi inzego zitandukanye z'umutekano n'izindi n'abadukurikiye nishimiye kwakira indahiro abayobozi batugejejeho ni umuhango usanzwe ariko ngira ngo ubufite n'ibyo ugamije kutwibutsa mu nshingano abayobozi abafitiye abo bayobora ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange ntabwo ari indahiro rero gusa indahiro yo ni ikimenyetso kijyana n'ubushake no gushaka gukorera igihugu urumva rero ko bitatangirira ku ndahiro ngo birangiriraho bitangirira ku ndahiro ariko akazi kanini kari inyuma y'indahiro niba abantu ibyo bakora bijyana n'ibyo baba barahiye cyangwa bihaye nk'inshingano ntabwo umuntu yabura guhora yibutsa buri gihe inshingano kuri twe abayobozi ntabwo ari abayobozi gusa muri rusange ni abayobozi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda gifite amateka yacyo umwihariko wacyo imiterere y'igihugu aho tukivana n'aho tukiganisha biri mu ntego twese tuba twarihaye kandi twaremeye guharanira ngira ngo buri wese uri hano arakurikira ntabwo dukurikira ibyo mu gihugu gusa dukurikira n'ibyo hanze byaba abaturanyi byaba intara ya Afurika byaba isi yose dufite umwihariko ibibazo byacu tugomba gukemura nk'ibibazo byacu ariko dufite n'ibibazo bituruka noneho no hanze y'u Rwanda bimwe biba atari ibibazo byacu ngo nitwe twabiteye cyangwa nitwe tugomba guhangana nabyo ariko bitugiraho ingaruka ibyo ari byo byose iyo ukemura rero ibibazo by'igihugu by'umwihariko ntushobora kubikemura udatekereza n'ibindi bibazo igihugu gihora nabyo bituruka aho hanze byose ubu bitekereza niyo atari ibibazo bindi bihungabanya umutekano cyangwa imibereho y'abantu kundi hari n'ibibazo bisanzwe byo bitari muri icyo cyiciro cya mbere navugaga niba ari iby'ubukungu hari igice cy'ubukungu bwacu bugomba kugenda neza kubera ko dukora neza waba utakoze neza abandi bakoze neza ubwo ibyawe bigata igiciro cyangwa ntibiguhe inyungu uri kwiye kubuvanamo ibyo ni ibijyanye na competition competition niyo
ntabwo nibwira ko ari ibibazo n'ubuzima busanzwe ukuntu ukora ubuziranenge bw'ibintu dukora byajya ku masoko bikahangana n'ibindi ibyawe bizajya imbere bitewe n'ukuntu ukora cyangwa se bizajya inyuma uburiremo nabyo bitewe n'imbaraga babishyizemo cyangwa n'ibyo ukora ibyo ni ubuzima busanzwe niyo mpamvu bidusaba nanone nk'u Rwanda gukora ndetse rimwe na rimwe tugakora ku buryo budasanzwe kugira ngo tugere hariya hanze ibyo ukora bishobore kugira umwanya bikwiriye bitazaburiramo ugatahira ubusa batahana ubusa cyangwa kuko nicyo ibyo bigira ingaruka nini ndetse utamenye naho ziturutse ngo naho ngaho ugahora wibaza impamvu ariko kandi ari ubuzima busanzwe ariho bituruka icyo ni igice kimwe igice kindi ni ikijyanye na politiki politiki ikomokaho ibintu byinshi ibijyanye n'umutekano umutekano wawe ushobora guhungabana kubera politiki z'abandi ntabwo ari umutekano gusa n'abantu n'ibibazo bindi by'imibereho y'abantu bitari iby'ubukungu cyangwa bitari iby'umutekano aho umuntu aza akakubwira uko yumva ukwiriye kubaho ugomba kubaho nkawe uko abishaka ibyo ni ibibazo nabyo biremereye umuntu akakubwira ko ugomba kuba iki ugomba gukora iki ugomba agahora ndetse yumva ko ari uburenganzira bwe akunamye hejuru akubwira waba ukoze icyo washakaga wowe mu burenganzira bwawe akakubwira ko atari icyo yashakaga gukora ubwo ndavuga ariko ntabwo mvuga umuntu gusa ndavuga n'igihugu nagihaye kuba umuntu ndavuga n'igihugu babwira n'igihugu akubwira igihugu ngo wowe ibyo ukora ibyo ushaka inzira urimo ntabwo tuyishaka ugomba gukurikiza ibindi bitanavuze ngo nk'ibyo dukora bivuze gusa ngo nk'uko dushaka kuko hari ugukora nk'ibyo bakora nabyo ukabizira kubera ko batashaka kubikora kuko bazi inyungu zabyo ahubwo bashaka gukora ibikugumisha nyine nk'aho turi ahangaha bikugumisha mu bukene bikakugumisha mu kudatera imbere bikakugumisha mu mwiryane nyine kugira ngo ibyo byose bikugumisha aho bagushaka ibyo umuyobozi wese ari aba bamaze kurahira ari abarahiye ubundi bari hano iyo utabyumva ngo mu byo ukorera igihugu cyawe uba ubitekereza ntabwo uba wujuje andahiro abantu barahira iyo bamaze guhabwa inshingano nk'izi ngizi ibyo umuntu yahora abyibutsa kubera ko tuzi ko atari ko byumvikana kuri buri wese cyangwa se n'ubyumva abyumva igihe kimwe ikindi yabona ibimufitiye inyungu ku giti cye akabishyira iruhande bagakora ibyo yasanzemo inyungu ze z'umwihariko ku giti cye ibyo rero ndabibabwira kuko ni ikintu
kizahoraho gihoraho n'ukuvuga ngo hari abantu bahora bakora batyo ariko icyo kibazo ubwacyo gihoraho wabukora utyo cyangwa wabudakora utyo abantu bazahura nabyo buri gihe cyose ubuzima bw'igihugu rero n'abagituye na politique ndiho mvuga byose bishingira ku mahitamo ushobora guhitamo ukavuga uti ariko kuba n'umukene hari icyo bitwaye ko dufite abagera neza iteka iyo twashonje cyangwa twakennye iki batugoboka ibibindi abantu bavuga bivunanye turakora iby'iki reka dutegereze bajye batugoboka nibyo usanga cyane bihanze muri politiki z'ibihugu byacu ndavuga u Rwanda ndavuga Afrika ndavuga icyo kibazo kirahari kandi abantu barakivuga bahora bavuga intambara tugomba kurwana zo kugira ngo Afrika ishingiye kuba nyafurika ishingiye ku umutungo wa Afrika ifite ishingiye ku numubare w'abantu miliyari n'ibice bitatu cyangwa bine ndetse bikomeza kuzamuka miliyari z'abantu bakabaho gusa ari abantu bemeye guhora bari mu butindi bari mu bukene bari mu guhora baragiwe nk'inka ariko twaba twageze imbere y'abantu tuvuga hanze n'icyo ukarega agatuzo bakubita agatuzo kwaba twebwe abanyafurika turambiwe ibingibi warambirwa ibintu imyaka 50 utagira ikintu uhindura ubwo babirambiwe koko icyo rero nta kuntu tuzakivamo tutakivamwemo n'abayobora abayobora u Rwanda abayobora ibindi bihugu kuyobora byabaye kwambara karuvati twetwamera neza nk'abayobozi ariko ya mpinduka tuvuga buri munsi ntuyibone ugasanga corruption tribalism nepotism ni biraho ni nkaho ari byo dukorera ibyo ntaho ariko twatubonye tumaze kubona ingero nyinshi turazibona buri gihe abandi bo bahindutse bahindura imikorere bahindura ko babayeho kera ku rwego rumwe bo bakaba badusize inshuro 100 bari imbere bakora ibyabo twe turi aho turi mu nzangano turi mu mwira tudafite icyo duha turi aho tukajya mu mashuri tukiga tukaminuza tukagera dute wagaruka ukaba mu byo dukora byose dukwiye guhora dusuzuma ikiturimo cyatuma tudakora ibijyanye n'ibyo tunavuga twumva yahindura ubuzima bw'abantu bose twarangiza twagera ku nshingano ukaba kanaka gusa ukora ibyo ashaka utakorana n'undi banari kumwe n'umushingano ariko niyo waba ukorana n'undi mu nshingano ufite ahantu uri udakorana n'abari ahandi mu zindi nshingano
nabwo ntabwo umusaruro uboneka ubukwiye. Ibyo nabitinzeho ndabisubiramo kenshi kuko ntabwo ari ubwa mbere bwa nyuma. Duhora tugira abayobozi bagomba kuba abayobozi bayobora inzego zitandukanye, baza bakarahira bagahita, ariko umwanya nk'uyu nagira ngo nibutse ko inshingano dufitiye igihugu cyacu kandi zigomba kuduturukamo zikatubonekamo. Ntabwo wajya hariya ngo wigishe kurwanya amacakubiri cyangwa kurwanya ruswa cyangwa kurwanya iki, hanyuma nihashira umunsi cyangwa ibiri abantu batangiye kuvuga batari ku nawe ko ari uku kanaka nawe ko twamwumviseho ibintu bimeze bityo. Ubwo niyo mpamvu bihora bigenda bigaruka, niho mpamvu buriya niyo mpamvu tuguma duhora aho turi twahera. Ibintu bimwe bigahinduka, inyubako nziza iri hano irutiye yariho ubushize, ariko ari urwego utarenga ngo ruri aho ngaho, ariko hari ikintu bwacu bidusaba muri twe tugomba gutanga, tugomba either urashaka dignity yawe n'iy'abanyarwanda, cyangwa se uraho urashushanya gusa urabeshya abantu, uragaragara uravuga utya ariko bwakwira ugakora ibindi bitandukanye n'ibiyo kujyana aho ngaho. Ariko tukaba dukwiye kuba twiga tukareba ibindi bihugu, tukareba ibindi bice by'isi uko bimeze. Bya bindi abanyarwanda muremera turabanya turazwi ngira ngo bahaje hari ibyo bajya bakora urutonde rw'abantu ibihugu bavuga ibihugu bimeze bityo ku isi bikize ku isi bikurikirana bite bifite ibirwanya corruption bigaragaza ko birwanya corruption ni turi ku rutonde rwa kangahe. Umunsi hagiyeho ibihugu gushyiraho urutonde rw'ibihugu byemera kwemera, murumva icyo mvuga, bemera Imana, ngira ngo tuzaza mu ba mbere, niko nibwira uko mbibona. Nta kibazo numva kirimo aho ngaho, ariko nyuma yaho genda kubaza wemera iki? Wemera Imana gusa, ariko ntiwemere ibindi bijyanye n'ibyo. Kwemera iyo nama bidusaba Imana ku isi yaremye abantu, irema bamwe mu bice by'isi, aravuga ngo abangaba nibo bazahora bakize batunze abandi. Muri abo batunze bandi barimo wowe wemera, tuzajya ku rutonde rw'abazatungwa n'abandi, tuzaduhora dusabiriza kandi twemera. Wemera iki cyangwa wemerera iki ngo bigende gute? Mu byo wemera Imana ishaka ko tubaho neza, itubwira ko dukora. Imana iyo izwiho ko ishakira abantu ibyiza, bigera ku byiza byo kwiha agaciro, byo kwiteza imbere, byo kujya kuri rwo hejuru, tukaburira he twebwe kandi twemera iby'Imana itubwira.
cyo byahora gusari inyigisho idini cyangwa no kwemera bizaba ibintu nabyo bicuruzwa gusa bidafite icyo biduha tugomba kugira icyo tubivanamo rero hanyuma byo ariko mvuga ni nka politique politique yo ubundi ibiyiki abantu bajya muri politique ngo bagere bate bakire bakirire kuba bayobora abo bayobora abo bakene ariko bo bibakize ibyo niyo mpamvu mbaza ndabaza iby'amadini byo kwemera ndabaza n'ibya politiki byombi dufite mu ruhare tujyamo tugatwarwa nyuma yaho biguhiki wibaze atwarwa na politiki atwarwa no kwemera ariko wavanye miki cyahinduye ubuzima bw'igihugu niki nibihe biri he so bayobozi bari hano iyo mvugo ibyo bisobanuro ndiho ngerageza kubabwira sibo bwa mbere mubyumva nagira ngo rero muri uku kurahira muri zishingano mufite mukomeze kwibaza nk'uko n'abandi twese dukwiriye gukomeza kubyibaza turebe icyo twabivana mu kiruta ibisanzwe nagira ngo rero mbifuriza akazi keza n'abarahiye n'abandi bagasanganywe hanyuma mugire n'umunsi mwiza